Elibara, Uwariraye. Elibara, Uwariraye. Museveni icyo gihe yazanaga n'umurwanyi we witwaga Kahinda Tafire. Noneho yagera hakuno iwacu tukamushyira mu zacu mu Rwanda Kigali kugira ngo abonane na Habyarimana. Museveni akamuha la situation y'intambara imeze mu Rwanda, imubasimurira intambara yari igeze ahantu hitwa Katongari. Namaefaza by'abagambo yavukiye Bugande n'iryo zina nibuka n'iryankore. Haje utu revolution nitwo turahunze nanone, ubwo nibwo iyo ni round 2. Gereza urya itera ikibazo wagiye mataza impamvu agiyemo, ariko umuntu yagiye azi impamvu yagiyemo nta kibazo mutera. Elibara uwariraye ni ikiganiro cya radio Urumuri. Nshuti mwumva radio Urumuri, ndabasuhuje. Ubu rero muziko turi mu minsi ijana y'icyunamo, icyunamo nyine turimo inyuma yo nyine yo kwibuka ku 25 genocide yakorewe Abatutsi, ariko nyine iyo minsi ijana akaba ari iminsi tugomba nyine kuzirikana ku bwicanyi bwabaye mu kiriya gihugu cyacu kuva mu by'ukuri amahano yatangira kukigwira. Abantu bamwe bavuga ko mu by'ukuri u Rwanda rwatangiye guhana amarorerwa kuva ku itariki ya mbere z'ukwa cumi mu mwaka w'1990, ndetse hari n'abemeza ko kugeza rwose n'ubu ngubu aya mahano agikomeza, hari n'abose bemeza ko n'ubu ngubu ubwicanyi bugikomeza, kandi ko nibyo buri gihe ugenda tubona ahantu tuharagura imirambo buri gihe, imirambo ya nta munsi n'umwe bwira mu Rwanda hataragura imirambo ayo bantu baba bapfuye. Ubu rero twahisemo gushaka umuntu w'umunyarwandakazi ngo adutekerereze we ibyo yabayeho kuva ku itariki ya mbere z'ukwa cumi kuva mwaka 1990 kugeza ubu ngubu. Ni ikiganiro kizafata wenda ibice byinshi bitewe n'uburyo azagenda nyine adutekerereza nyine ibyamubayeho, ariko aragera rwose muzafata akanya mujye mubyumva, kuko ni ikiganiro urebye uramutse udasubije amaso inyuma ngo urebe ibyabaye kuva muri 90 kugeza ubu ngubu, hari igihe wazasanga abantu bamwe bagenda basa nkaho babogamye, ugasanga basa nkaho buri wese akurura yishyira, buri wese asa nkaho ashaka ko ukuri kwe ariko kumvikana konyine gusa. Twafashe rero urugero rw'umuntu umwe, niba ngombwa tuzafata n'urundi rwo ku rundi ruhande, wenda wumva ko yabayeho ibindi bitandukanye n'ibyo uyu nguyu, kugira ngo abantu bumve ko ari ikiganiro cy'ubuhamya bwa buri wese, ubuhamya bwa buri munyarwanda, ibyo yabayeho kuva muri 90 kugeza ubu ngubu. Uwo nta wundi twasanze nyine guheraho uyu munsi ni umunyarwandakazi witwa Sylvie Mukankiko. Sylvie, waba utwumva? Wenda bumva muraho, murakomeye. Mukomeye rwose, tubahaye rero rwose ikaze kuri Radio Urumuri. Nagira ngo tubahe umwanya musuhuze abumva Radio Urumuri muri kano kanya. Murakoze cyane. Nk'uko nyine wabisobanuye kare, wenda hari ababyibagiwe, nitwa Sylvie Mukankiko. Ndi umudamu ukuzogakeya. Ariko nyine nk'uko wabivuze, intambara yabaye nanone ntagiye gukuraho gake, ku buryo nta kibazo ibintu byose byabaye narabirebaga, narakurikiraga, mbese ibyambayeho nibyo ngira ngo nsuhuze Abanyarwanda banyumva, nsuhuze abeza n'ababi nabo rwose, tugomba kubashyira imbere y'Imana ikazabahindura, noneho Abanyarwanda bagakora igihugu cyiza cyane gitemba amata n'ubuki, nta babi barimo, ari byiza gusa nibyo twifuza. Ubwo rero nagira ngo mbasuhuze cyane rwose, mbahobere Abanyarwanda muri rusange, n'aba abatwumva n'abazatwumva kera no mu myaka izaza, bazatwumva bazajya bavuga bati u Rwanda rwabaye rwari rumeze gutya muri iyi myaka iyi n'iyi, noneho rero bakajya basubiza amaso inyuma, noneho bagakurayaho ibyiza n'ibibi, cyangwa se nako ibyiza gusa bakabireka. Murakoze rwose, nagira ngo naragushimire kuko uburyo njya gufata icyitegererezo kugira ngo rwose dufate ubuhamya bwawe, nabihereye ku nyandiko wagiye ushyira ku rubuga rwawe rwa Facebook. Noneho nkunda cyane cyane uburyo wabyanditse,
nubu ngubu bizuko se binyaka kuko uko wabyanditse ariko uteye mukanya nyine uravuze ati ndasuhuza wawe nabeza ukabivuga useka ukabigushya mu rwenya ndagira ngo gose kino kiganiro tuzagirana ntekeza kwiza bakirekire nyine kizagume gutyo tukiramo tukiramo murongo uguseka uko kuganira bya bindi bavuga mu kinyarwanda bati ukuri gushirira mu biganiro ndagira ngo rwose rero rwose niba dukundiye dutangire wera turi nka kara gace ka mbere watangiye rwose kara gace utubwira uri mu mashuri yisumbuye ku itariki ya mbere z'ukwa 10 muri 90 byakugendekeye gute rwose udutekerereze twumve bise nkawe rwose nkabiganirira wenda nyuma turaza yenda kubigira ibintu bya serie tuganira ariko tuganirire udutekerereze twicara rwose nkuko twicara rwose uhande rw'agacuma kurwagwa cyangwa se n'agacuma kumusururu twiganirire utubwire uko byakugendekeye kuva ku itariki ya mbere z'ukwa 1990 noneho udutekereze byakugendekeye gute wari hehe wabyumvisha ute byagenze gute tubarira inkuru mbere yo kubibara inkuru reka maze nkubwire ko ngewe uko uburyo mbona abanyarwanda twakubititse twahuye nabyo dukeneye guseka dukeneye kwinjira mu bintu byiza kwa mu gifaransa bita positif kubera ko twabayeho mu bintu negatif cyane birenze ukwemera kuko dukeneye kujya duciramo tugaseka abantu bakaganira neza tukisekera ubuzima bukaba bwiza nawe guhora mu bintu byo ubwoba gutukana guserezanya gucyurirana ibintu tugomba kubireka niba dushaka ko ubuzima bwacu busigaye n'igihugu cyacu bizaba byiza cyane ntabwo se bituma ko wenda ko abantu bazavuga bati uriya mudamu ari masika mu bikomeye ubwo bazabivuga nuko imitima yabo izaba imeze nuko mutima yawe izaba imeze abatara bazabivuga rero nabo bazumva ko bakeneye bumva bashaka guseka bajye baza rwose duseke twishime ntabwo umuntu kugira agahinda ntabwo ari uguhururira nta kintu bikugezaho kubera ko kandi abo bazabivuga nyine baba ngo ndashinyagura ubwo nyine none se imitima ya imana yasikuye ntabwo wamuhindura ubwo nyine n'akazi ke niko navuga niba yumva ari byo ahisemo ubwo nyine ntanuzi wamugira ute umuntu nk'uwo nguwo icyo wakora wowe ni ugukomeza kumwumvisha ukuri ukamusobanurira ko ukamwereka ibyiza ibyo ubona ari byiza niko mbyumva nubwo niba mwumva neza rwose uragira ngo rwose ibyo navuze mu kanya ko wifuza ko rwose ukuno kuri ku byatubayeho nubwo ari amateka aremereye ari amateka arimo amaraso ari amateka arimo abantu bafite agahinda gakomeye cyane bapfuye ariko ko abantu bafite kubiganiraho ku buryo bworoshye ku buryo rwose mu mutuzo ntabwo ukomeza gukomeza imitima ngo tuyigire amabuye reka rero mureka rwose dutekereze rero ubwo rero muri 90 nyine ubwo nari maze iminsi mike ntagiye muri segonderi iwacu narabukeye igitarama muri komine Rutobwe noneho rero ubwo ndatsinda njya kwiga ku ishuri ry'ubuhinzi bw'amashyamba n'amatungo n'ubuvuzi bw'amatungo yari biri ku Gisenyi ni ahantu rero ku Gisenyi iryo shuri ryari riri hejuru ahagana mu ishyamba rya Gishwati ryari riri noneho hejuru twacaga imodoka tugizaga kwa Habyarimana hasi rwose ureba inzu yo kwa Habyarimana ireba ku ruhande noneho rero warangiza ukazamuka umusozi tukajya hejuru ku ishuri cyari ikigo nyine ubona batitayeho cyane nta mazi mu rukigo amashuri ari makeya umuriro ari mukeya ku buryo wabonaga rwose ntabwo bari bagitunganyije cyane byari bimeze Je suis un peu plus de temps. Yaranapfuye nyine baramwishe muri jenoside utwo gastorange umutoni ariko rero mbona arimo kurira noneho ndamubaza se kurizwa ntiki ati inkotanyi zateye
kutengise ni ibiki yego ni bandi ati bateye ati zateye umutara ibintu birakaze intambara yatangiye okay ndavuga nti okay ise mbona ntabasha kusobanura ibyari byo noneho rero ndamwirukira agenda nakomeza we agana kuri dot kwa nyinda ku ishuri kijya ku ishuri bira turi kijya mu ishuri bisanzwe ariko nkabona hari ikintu nkumva hari ikintu kihindutse mu buzima bwacu no mu buzima bwanjye nkumva mu twanjye hari ikintu kihindutse kamwe numvaga hari ibintu bitagenda neza turiga turakomeza umunsi ukurikiyeho rero numva ari nk'uko umunsi wa gatatu nibwo bahise bazana ngiye tujye kumva twumva bazanye indirimbo abakobwa baraza nyine bashyushye cyane na directeur bati tugomba kwigiza indirimbo kuko tugomba kujya gushyingura Rwigema nibo turaziga tura muri dortoir nyine ubwo abakobwa bavuze ngo nimugoro batiri muri dortoir abakobwa barashyiza nawe ubwo bakusiga vuba bararirimba turangiza indirimbo turaziga turazirangiza ubwo rero sezeno na kuririmbira aho gakeya nta kibazo rwose twavuze ko hano ubwo turi gukora ku buryo bw'urwenya rwose n'ikiganiro kitari cya kindi cyo ku kintu bikomeye cyane turagira ngo nyine tuvuganye nayo mateka yacu ku buryo bworoheje ubwo hari harimo ibitero ubona hari cyavugaga ngo nawe Rwigema shefu w'inyenzi kwa murashe rugikubita ukaje guha kwa gasha ko buhake inya ngo twabiriga kwa indirimbo turayiga vuba bukiye mu gitondo rero tujya gushyingura Rwigema tugomba kujya gushyingura Rwigema noneho rero tujya gushyingura Rwigema ze mwarimu wabonye umurambo we na ye nika kibazo nyine nika kibazo cyabayeho kuko nyuma nari kumva ko mu gihugu cyose ngo hari n'abashinguraga imitumba ngo ambese ni usimbore kwa ambese ubwo byari ukwerekana ko nko kumuhamba ntazazuke niko byari bimeze byari bimeze cyane nyine wumva ko abantu bashaka kugira ngo berekane ko yari umuntu umugome tugomba kumuhamba ntazazuke n'umuzimu we hari ntuzadukurikirana noneho turagenda tujya abantu bose twese ikigo cyose abwo abahungu ba registeri nibo nabo abarushoboye baraje baraza agashyira ibyo twabakobwa gusa turagenda turirimba iyo ndirimbo noneho guhahira n'izindi nyine zari ikindi bari bamaze guhimba bari bamaze gukora vuba nayo nazo ndagera bagahinduranya bakaririmba n'izindi ngo inyanga rwanda zikozeho zitera u rwanda turabyina bakabyina rwose abakobwa n'abahungu bakagendera bakabyina umudiho ukomeye cyane noneho rero turakomeza turagenda umwe ariko ubone nyine umwuka ari mubi hari abantu ubona bijimye bakonje abandi ukabona barashyushye abana bo muri ka gace ka ruguru nyine k'amajyaruguru wabonaga hari abana nyine babishyushyemo cyane noneho abana bo mu ma kuwa kwega tutazi ibyari byo kuko ntabwo nzi ibyari byo mvuye masengiye kugira ngo mbeshye ntabwo nari nzi ngo izo nkota nyingo ni bande ntabwo iwacu umuturage ntabwo ibintu twajyaga tubivuga ntabwo twajyaga tubijyamo rwose ngo dusobanure wenda ko hari abantu bari no hanze twabyigaga muri primaire ko abantu bahuze n'ibintu bitari icyenda ariko njye ntabwo ari ibintu nitagaho cyane mu masomo y'ibintu bijyanye n'ibyo ntabwo nabyitagaho cyane ku buryo ntabwo byari binyeteresa cyane pe noneho rero ubwo turakomeza turagenda tugenda tujya mu gishwati hari ahantu hari ibiro ya GBK ni ikigo cyakoraga cyatuganyaga amata ni sosiyete yatuganyaga amata yo mu gishwati noneho turagenda tujyayo impamvu ko tugiyeyo ntabwo wayimbaza rwose kubera ko twakurikiraga ariko buriya aba diregiteri n'abandi bose bari babiri mu bari bazi ibyari byo aho tugiye n'ibyo turimo cyane nyine urabona umwana ukigera ku ishuri mu wa mbere ntabwo tuzi ibyari byo ntabwo twakurikiraga tugezeyo rero noneho rero tugiye kuba tubona haje moto iriho umuntu w'umugabo ashaka kugonga diregiteri wacu noneho turavuga ngo tuseguye umuntu ashatse kugonga diregiteri wacu ariko nyuma nakeretse ko nyuma aho maze kubwira nyuma amaze kuvuga uburyo wenda inkota zakoraga zapenetiraga mu baturage zigera gute nakeretse ko wenda yari muri yari wenda zarahageze ntabwo mbizi nibyo nimaje natekereje nkurikije ukuntu batanga ubuhamya ko zagendaga ziza mu bantu n'iki byose ariko rero nagera aho nkibaza nti ese abo inkotanyi aho kanya zari zihageze zize gutema akaduruvayeho ngaho ku gisenyi
none umwomba mbese bimbanyirujije nkabyihorera sinkiriho cyane noneho ndwara tujye kwa tubura hari n'umuhungu wigaga muri umuhungu mushise nkiye nkabo ribuka neza na waraje asa nkugiye gufasha abawundi gukubita directeur ubwo directeur moto yaramugonze cyangwa ngo yamugonze yamugonze kwa duhagaze nyine aho ngaho isa isturuka mu hantu irarisa nkuza kumugonga ntabwo twari tuzi ntabwo wamenya impamvu naho yaturutse icyari kimuzanye ariko ntabwo yamugonze ngo ngakomereke yabuciyeho gutya gusa isa nkimukubita igipfumira ariko ntiyamuhamya ntiyamuhamya ubwo rero nibaza ko se directeur yibereye aho ngaho bamushatseho iki ko niwo muntu utamuzi ubwo bigaragara ko hari harimo ikintu nyine utapfa kumenya nk'umuntu w'umwana byabaga birimo nyamatiriku ya wenda y'abanyarwanda yayatangiye utamuntu atabizi byari byo none rero turagenda tugeze ku birarangira ariko rero bavuga ngo uwo muntu tugomba kuzagaruka kumushaka bakamuduha ubundi bashaka kumukubita simbiki uwo muntu uravuga diregiteri cyangwa wagiye kumugonga oya uwo muntu wagonze diregiteri kuko yagombaga ashobora kuba yakoraga aho ngaho muri icyo kigo yarazwi byashoboka kuba yarazwi ariko ntabwo twari tumuze nk'abanyeshuri abanyeshuri ntabwo barimo umuzi noneho rero ubwo birarangira turataha twisubirira mu kigo noneho rero reka nsobanurire ukuntu byagenze abantu baba baturage bakaza kwica abanyeshuri mu kigo ubwo turiga nyine bisanzwe noneho turi ku madorotwari yacu tugiye kuryama kwa kundi nyine mwitegura mukaryama mumaze kwambara amarobedonuwi bigeze tugiye kubona nge ndavuga mbese ibyo nabonye kwa ndavuga ibyo niboneye nagiye kubona mbona haje mu muryango urugi rurafungutse rwa dorotwari hari hari umuryango umwe gusa winjiragamo n'undi w'inyuma winjiraga kwa animatrice ariko wari wagufunze ntabwo wafungukaga ko animatrice yinjiragamo ari uko aje muri dorotwari kureba uko ibintu byifashe ubwo rero waba gufunze ufungiyemo inyuma muri chambure ye noneho rero tugiye kuba tubona araje ngiye kubona mbona urugi rurifunguye noneho rero ngiye kubona mbona ibihoro n'ibibando n'ibiki byose utapfa kumenya kuko byari byinshi cyane n'abantu bahagaze mu muryango b'abagabo noneho kuko nge ntabwo mfa kugira ubwoba ntabwo nawe ndabikuye kubera ko urumva mbere yaho nari umwana wo mu giturage ntabwo mbizi ntabwo nzi aho byari byaravuye noneho ndavuga nti ok ibintu birakaze kubera ko inkotanyi zarateye urabona iyo hari igihe ikibazo cyo kubaho ugahita ubwonko bugendera nko mu ijana na 180 ku isaha noneho ndavuga nti ok ntabwo ngomba ngiye gusohoka mu yindi ndiyukansa ndagiye noneho ngeze n'igihe imbere gato mbona abandi barimo basohoka noneho ndakomeza nagenda ndavuga noneho ngiye kubona umwana wawe yavuze ngo ndi umuhutu ndavuga ngo oke niko wenda babipanze reka bahe nigire imbere ndagenda nigire imbere ndavuga nti ndi umuhutu noneho mbona imihoro basa nk'aho yigize ku ruhande nsamo ndagenda ndasohoka ugasohoka nyine urirukanka ngeze imbere nzamuka esikariye zari zihari nkubita hivi ndababara cyane ku buryo no kugenda byari byarananiye n'ubu ngubu inkovu ndayifite iracyagaragara kuko hafite igisenge noneho rero turakomeza noneho ngiye kubona mbona abandi bana barimo kwiruka bagana kwa diregiteri inzu ye ntabwo yari kure ya dorotwari zacu noneho ndavuga niho wenda bateganyije ko tugomba kujya muri watekereza ibintu bidahuye kwa noneho ngiye kubona mbona abandi bana bari kwiruka nanjye niruka njyayo tugeze rero dusanga hari abana bamwe binjiye mu nzu mbere kuko dorotwari yacu twebwe yari ahagana hepfo noneho iyo hari abaza gutema aba baje mu yacu iyo haruguru rero bumvise abana bo muri hepfo dutangiye kwiruka nabo basohokamo birukanka batanga kujya kwa diregiteri ubu rero tubasangayo kugenda basanzeye noneho rero basanga bamwe binjiye mu nzu diregiteri arimo bahinda basohora ngo bajye hanze noneho twe tuguma hanze imbere y'umuryango mbese muri kuru mbese inzu turayizenguruka dusa nk'abihitura ngo twishyurwa noneho rero tubamo ariko niba twasubiye mu nzu tukaryama nijoro ntabwo mbyibuka pe sinzi impamvu nabyibagiwe noneho turagenda tubamo mu gitondo
turabyuka ntabwo sinibuke kuko byakurikiyeho sinibuka pe rero tugiye kumva twumva ngo hari umwana witwaga Imakire wo ku Gikongoro we yapfuye noneho abandi babatemaguye benshi baba ngo babatucikazi babatemaguye imodoka hari imodoka ya hari ntuza hari je de kandi fite imodoka yagikwa steri kinini cyane niki cyadufashaga cyane cyafashaga nka mu bintu nk'ibyo bahita bagihamagara ubwo cyajyana ariko kukabaya ubwo abahazi barahazi abantu ku gisenyi barahazi hari bitaro byo kukabaya nibyo bya babajyanye ubwo mwuka nyine ubagushye mu kigo biba nabi kumva uriranze se ibyo nyizirateye none baza no gutema abantu ibi ni ibiki koko igihugu kibaye nabi ubwo rero kubera ko twa turi no mu kigo gifunze gutyo nta makuru umenya yo hanze wenda kuko ibyuma bimeze ikingari bimeze gute n'igiki twa turi mu kantu uyu kantu kagafungiranye kwa nta kintu nta hantu wari gukura amakuru yandi twiberaho gute gusa ntashyira igihe ubwo tujye kuba tubona ba bana baragarutse batemaguye bamwe nyine bagipfutse ibipfuko abandi babona ba sinabona uko mbivuga mbese byari ibintu bibona bibabaje cyane noneho bamwe bahita bitahira abana bakajya baza kubatwara abandi barahaguma natwe turahaguma turiga turarangiza ariko ubwo hagati nyuma yaho nanibagiwe hagati y'uko baza gutema twasubiye muri jebe bakagushaka wa muntu wa wundi wa washatse kugonga directeur twagiye kumushaka niyo dukurikije gukora yo greve turagenda tugina dusakuza ariko ntago twabonye ntago baduhaye twongeye turagaruka mu kigo ntago twaduhaye baragize baramwihoreye ubwo ntago wamenye ukuntu byabaga bimeze byabaga ari ibintu by'induru gusa n'imyaku n'iki byose utapfa kumenya ibyo aribyo noneho rero turagaruka ubwo se ndose abo bantu mwavuze batemye hari wavuze mu kanyuti nyine musohoka musa nkaho muri mu gucika abantu bari bateye bavuga bati nyine umuhutu bakabarika mu gahita ni ukuvuga ko abo batemwe abo bakomerekejwe cyangwa se hari n'umuntu wapfuye barabatutsi kazi noneho barabatutsi kazi ndumva bigaragare ko abo bari baje bashaka abatutsi kazi mu by'ukuri nicyo bashakaga nikibashaka kandi ubwo urumva ko bari bazi bafite bazi naho baryama bazi n'amazina yabo bari babazi kuko bariganaga kwa memo babaga babizi kuko ntabwo bapfuye gutema iyo bapfa gutema baba batemye abandi bose ko n'abantu bari baturutse hanze y'ikigo cyangwa n'abari n'abantu baturutse hanze y'ikigo kuko abahungu bari giserine sibyo noneho n'abaturage basanzwe kuko hari abarimo hariho nk'abahungu bahise birukana birukana bari abanyeshuri aho ngaho ntibagaruka nyuma yaho kabemo hari hagiye haza ibintu byo kujonjora ababigizemo uruhare ariko bimeze nk'ibanga ku byo tuvuga bati naka yagize umukene kuko bajya kuvuga ngo naka ngo ntiyagarutse ariko nyuma wajya guperereza ukumva ko nawe yari mu batemaga ari mu banyeshuri ari mu banyeshuri bigira ngo abahungu abahungu noneho rero buhaye n'abandi bantu ubona rwose babi cyane hari utwaga agasongero twari tuzi uwo yazaga mu kigo rwose akaza kuturumva gatatu yari azwi cyane muri ako gace yabaga mu gasiza aho ngaho kuri santere yo kwa Habyarimana n'utwaga giterana ni abantu bari bazwi cyane ubona umuntu yakwita nk'interahamwe kwa icyo gihe rwose muri 1990 amatariki ya mbere y'intambara 1990 hari abantu bahitaga bagaragara cyane uwitwaga agasongero n'utwaga ruterana n'uwitwaga kinyato wari ufite akabari hirya aho twaga umuri cyaye wo umuntu yabaga hari akazi yasaguye niko abagabo rwose bari bahari bari bazwi ngo bagaragayemo rwose mu baje gutema noneho n'abaturage basanzwe bo hanze ngo bajemo n'abo banyeshuri rero urumva ko ari ibintu byari bari bapanze neza ntabwo ari ibintu bapfuye kuza ngo bapfe kwinjira muri dorotwari bapfe gutema umuntu bataza aho aryama ubwo dorotwari cyabaga ari urabizi urabizi kuruta abaga zimeze ari ikisare kirimo ibitanda byinshi cyane ugurumba kugira ngo bagiye gushaka uwo mwana Imakire Mutemi bari bazi aho ari ntabwo abahanze y'ikigo ntabwo bari bazi uwo mwana uko asa umunsi wa mbere hapfuye uwo nguwo watubwiye nyine witwa Imakire gusa abandi barakomereka nyuma nyine bajya kuvugwa nyine baragaruka
baragaruka noneho bahita bitahira nakabaje baratashye noneho nabandi nabo bagita bitahira wabonye ko nko kuri Facebook yanjye muri commentaire hari bamwe ati nayo ni mu wakabiri amaze gutema sinagarutse ntabwo ari muzi kuko ntabwo wakabiri ntabwo napfa kubamenya ariko yambwiye ati bamaze gutema ntabwo nagarutse byumvikanisha ko nyine hari abaje bigendera njyewe ntabwo natashye narahagumye nabisobanuye nyine kuri Facebook abashe kujya kuri Facebook yanjye barabibonye ukuntu nyine tujyaho nyine tuganire rwose iriya nkuru wayishyize kuri Facebook nyine tuganire rwose tubwire nyine uko byagenze rwose nyuma rero bigenda bite rero nyuma twakomeye turiga turangiza igihembwe kiraba igihembwe kirarangira dukora ekisame birarangira noneho igihe cyo gutaha kiragera iyo byabaye afiri yo gutaha kugira ngo tuzagere iwacu byari bikaze murabizi wenda mwari muhari abakuru mwari muhari murabizi ukuntu byari byaratambye transport yarazambye nta abantu benshi badashaka no kuza muri ako gace amatagisi yabo badashaka kuyashobora kuyashora nko ahangaha ku Gisenyi wenda nk'abantu bavuye i Kigali abandi bakagira ubwoba nyine wo kuvuga bati ntahantu ni habi cyane urumva noneho rero ku buryo byatugoye kugera mu rugo pe byatugoye nageze nyuma y'iminsi itatu noneho rero ubwo ngeze mu rugo iwacu bari bazi ko napfuye kuko nta makuru yanjye bari bafite kuva nagenda ntabwo kandi bumva ngo intambara yateye urumva umuntu uri iwacu mu giturage igitarama bavuga ngo intambara yateye ibyumba na Ruhengeri avuga kandi bumva ariho mba bashyizeho bavuga bati biba byarangiye noneho n'igihe cyo gutaha kigeze babona sinji bati buriya byarangiye bati buriya yarapfuye nta kundi ubwo rero hagati aho ngaho tujya gutega twagiye abana b'igitarama na za Kigali nyine twagize ibibazo cyane twagize ibibazo bikomeye mu kugira ngo tubone uko dutaha kubera ko nk'abo ngabo ku Gisenyi hari hafi bamwe batashye n'amaguru abandi bagataha abandi bakaza kubacyura iwabo noneho twega dutaha kure tugira ikibazo kubera ko na bisi ntabwo zapfa kuhasi ziriya bisi za Onatracom urabona ziriya nini ntabwo zari z'ikibazo kuhagera kuko byari yari zone mbi cyane urebye yo kubamo ribara uwariraye iyo ni manda yagutegeka kwita ribara uwariraye Museveni icyo gihe yazanaga n'umurwanyi we witwaga Kahinda Safire noneho yagera hakuno iwacu tukamushyira mu zacu mu Rwanda Kigali kugira ngo abone na Habyarimana Museveni akamuha la situation k'intambara y'u Rwanda mubasimburira intambara yari igeze ahantu hitwa Katonga Ribaruwa rirari na maefaza by'abagambo yavukiye ubwande n'iryo zina nibuka n'irya nkore haje utu revolution nitwo turahuze nanone ubwo nibwo iyo ni round 2 mugereza urya itera ikibazo wagiyemo atazi impamvu agiyemo ariko umuntu yagiyemo azi impamvu yagiyemo nta kibazo imutera ribara uwariraye ni ikiganiro cya radiyo urumuri waje gutaha ute bisi wayibonye ute bitubwire ubwo twaragiye nyine tujya aho dushaka dutegera noneho rero amugasize nyine aho ngaho hari santire nyine kwa Habyarimana yari atuye hari santire nini nyine urumva nawe urabyumva kwa Habyarimana hari ahantu hakomeye noneho rero turagenda bati reka da nta modoka igoma igira ahangaha uti muzamuke mugere ruguru ku kigo cy'abanyeshuri cyitwa Girambura Rambura fille abakobwa hari ibigo bibiri Rambura garso na Rambura fille ubwo rero twe batubwiye bati rye ruguru ku bakobwa turagenda tugiye gutega imodoka mbese ngo dutahe tubategereza ubwo twari twamaze mu gitondo nyine ngo mu gitondo kare tugiye ngo dutahe kare turategereza tugiye kubona tubura wate saa cyera ziragera bati nta modoka iza saa kumi ziragera saa kumi n'imwe nta modoka iza bavuga turaho rero n'imodoka yaza ntabwo bagize iwanyu mujye kuryama muri dore twese abakobwa bari batashye turagira tuyiryamira ubwo kurya nyine ntawe urabyumva udufaranga umuntu agasigaye twakite gusa ku abanyeshuri ikigo kirafunze ntibadutekera
ubwari muri ari yanzara akagwa nka kandazi akaraza ku muruje nyine murayi nyine aho ngaho muri ha mu kibu cyaramura fi nirambura iyi turayemo kugira ngo nyine bitero turaho twagiye guteke turaryamye mu kitero turagaruka nyine guteke tubaho ngaho tuye kuba tubara nk'isasa sasaba haje bisi bisi ya za eno turakome buriya wenda ministeri yavuze ati hari abana barahanga bakeneye gusaha babuze kubataha buriya nizere kubura ni kubabigenjeje noneho abanyeshuri tugiye kubura tubona imodoka iraje reba rero kugira ngo abana bose baraniwe gutaha ubu n'imodoka iraje hinjiragamo nyine n'imbaraga hakoraga nyine umurya ni kujya bimeze imodoka bisi turayipakira ku buryo ntabwo kuhava kugera nk'i Kigali ntabwo uzi ukuntu niho Imana yatugenzaga tugendaga iruhande tujyana ubwo nyibukije twebwe cya gihe FPR ifata Ruhengeri njye nyakinama niho nigaga ndakubwiye twamanukanye n'amaguru turamanuka n'amaguru tugeze za Nyakabanda cyangwa Nyabikenke Nyakabanda hafi rwose kuri Nyabarongo nibwo twahuye n'amabisi nyine aturutse i Butare harimo amabisi ya universite harimo n'amabisi ya Natracom kubivuga ndakubwiye twagiyemo twe turipakiramo abashoboka kujyamo bose bahagiyemo nako n'abadashobora kujyamo bajyamo barahagarara turagenda rwose natwari kabwa ubwo rwose iyo bize ngo mwipakiyemo ndabyibuka ko natwe byatubayeho turimo duhunga Ruhengeri nyakinama twazwi nyakinama turimo nyine dutaha badusubiza nyine mu majyepfo y'igihugu nuko bimeze tugomba kubivuga kugira ngo nk'abantu bavutse nyuma cyangwa se abatari bari batoye babyumve ko byari bimeze bumve ko igihugu cyari cyazambye kuva FPR yatera igihugu ibintu byahise bizambagwa kandi mbere y'uko batera wewe utega bisi cyangwa tagisi nta nubwo bihashiraga iminota icumi ugihagaze wumve ko abantu bazumve ko kuva FPR yatera igihugu ibintu byahise bihinduka kugeza na ubuzima bwahise buhinduka bw'umunyarwanda kuva kuva icyo gihe kugeza na n'ubu ntabwo byongeye gusubira mu wabwa ku byasubiye mu buryo ubwo rero bisi yabatwaye rero bisi yadutwaye itujyana i Kigali urumva iwacu igitarama mu biturage ntabwo iyo dusuka igitarama mu mujyi wenda ntabwo nta transport yari ihari bagomba kutujyana ahantu n'undi tujyama ubwo batujyanye batugeza i Kigali muri Notre Dame de Sitou yitwaga hari tujyamo cyangwa dusangamo ababikira batwakira batwereka turyama ariko aho ndumva batugaburiye nimugoroba baduhaye ibiryo abahabari ababikira b'abazungu n'abiraburakazi noneho rero batujyana baduhaye ibyo kurya batwereka n'aho turyama mu gitondo bisi iragaruka bisi iragaruka noneho batujyanye muri gare hari i Kigali muri gare rero hari amabisi agenda mu biturage kamemo mu mujyi numva communication transport yarakoraga neza ho gatoya ubwo twagiye dufata bisi y'i Nyabikenke numva abana amabisi rwose anyura ajya mu rwose mu bice binyuranye by'igihugu rwose baza zayazwi nyine za Nyabikenke zandi za hejuru ajya hari amabisi ya Natracom yazaga akajya mu Bugesera hepfo hari andi yamanukaga akazaciyo ngiyo za Mugina Ntongwe akajya mu Ruhango akomeza hari andi rwo ndayibuka rwose amabisi rwose yari ahari ya Natracom koko yari amaze kugerwaho yamaze kujya akura neza rero muri Kigali ho byakuraga neza ntabwo ari nk'ikintu ho kugisenya noneho rero ibisi iratujyana itugeza iratuyurira nyine abajya i Nyabikenke muri ka gace ruto bw'i Nyabikenke Nyakabanda kuko yazamuka ikagera ku ndizi ikagera nimero za Nyakabanda numva ariho yagarukiraga ahantu noneho rero itugejeje iwacu mvamo mu ruto bw'iwacu mvamo ndamanuka n'amaguru iwacu ndataha igeze rero nsanga ngo bari bazi ko napfiriye ku Gisenyi bari bashyinguye ahari mu mitima yabo ariko nsanga sinapfuye nyine ndaza ndabasobanurira ariko hagati aho ngaho nari meze nk'uwahamutse ngeze nko mu rugo kuko nayaryamaga nkabyuka nkiruka akomera indi ntayo mvuza nti banyishe urumva wenda ubwenda ubwo ngubwo ngene nari nabonye ubwo ngubwo bwahise bubya rojisitara ku buryo iyo nagiraga ahantu hazima noneho waryama ukabyuka ugakomera uti baranyije
Ni nabwo ni bane ukaneza ni nabwo hari bateye nyine mu buhingira bwa mukanya mu kinana gatatu cyangwa ino gatatu y'ibiryo. Yeah, zamfuru zabaye rero ni wacu za so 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 so
Bishe Gatabazi. Bishe Gatabazi, noneho ndabyibuka ko hari n'imyuka bivuga ko twagira mu nguna we ngo ari inyenzi ngo famiye ye nabo bariyishe kuko ndabyibuka ko hari umwana bavuga ngo ni muri famiye kwa Gatabazi kwa twagira mu ngu nabo babaga oga ari menasi ndabyinda mwibuka ntabwo muvuga izina kuko ashobora kuba akiri hari. Ndabizi ko ashobora kuba gihari nawe ndamwibuka rwose bavuga bati kuko ibihuha byaga bicikikana nyine bavuga bati kirana ko nakanyizwe kwa twagira mu ngu niwe n'usanga igihugu ibintu nk'ibyo cyane by'ibihuha nyine n'uzo bantu baba bara twabaga wabyumva kwikomereza tu umuntu ukuva mwe ntibidakureba noneho rero ubwo imvururu zibayo no bashaka kuza kongera ngo kwica muri dore twase noneho rero ubwo byaga bishyushye nabi pe noneho rero ubwo hari agahungu agahungu nawe kakare ngo twigane noneho rero ntabwo wamenya ahantu baturutse vurema uyakunda ukabona umuntu waje mu ishuri ngo ukabona umunyeshuri mushyashya utazahavuye agahungu kari agahungu ubonaka utazi ukuntu kameze katukuye umunwa muriho ibisebe noneho twaba dusohotse mu ishuri cyangwa se muri wikendi kuko baregisitaye nyine kuko baregisitaye ukabona kaza mu kigo n'ubuhiri noneho ejo ukabona kagarutse n'imbunda ejo n'imbunda mu kigo ariko se abadiregiteri bavuga wiki umuntu yinjira mu kigo n'imbunda oya ikibazo ikigo kuri cyari gikoze amashuri yari ku gasozi gusa ateretse ari atatu nka batima gusa noneho rero ntabwo ari ikigo kurotire sinzi ukuntu nagusobanurira noneho rero kuva ku mashuri kugira ngo amazu y'abaporofeseri twagendaga mu ishyamba kandi hari harimo inzira iva ahangaho hasi mu gasiza ikomeza umuhanda ukomeza ujya mu gishwati ku buryo mbese ubwo uwo muhanda wataragaga ikigo ushaka mu kigo hagati ugenda ujya ku buryo umuntu yabaga yigendera ku buryo aramutse avuye iwe aho yatuye epfo hasi mu misozi akazamuka akaca mu kigo n'imbunda yamera n'umuntu nk'uwigire nko mu gishwati yari aje mu ishuri ryanyu nk'umunyeshuri cyangwa yahanyura yari ahaje gusa nyine kuguteza yari umunyeshuri kwiga mu ishuri twiga mu ishuri twigana mu ishuri rwose ariko noneho hashize iminsi nibwo muri izo mvururu nyine zari zabaye mu gihugu hose bya Gatabazi bishyushye cyane batwagira mu ngo bishyushye n'amashyaka nibwo yaje mu ishuri noneho umunsi umwe yambwiye ati rero Sylvia twumvikane turaza kubica uyu munsi nibwo tugende tujyane ryo gucumbikira nta buri gukoreho ngo ngiwe kwa kuko baregishite rinde ngiwe ndabwira nti oya rwose ndatira muri dore twari humura rwose ntabwo nakwemera ko njyane iwawe ndapfira ahangaha nta kibazo ntahantu hose umuntu yahapfiye reka nubwo nagira iwawe napfa ntabwo niba urupfu rwanjye umunsi wanjye wageze aho nawe rwose nahapfire ati ngaho ngiye nta kibazo ati kandi mbaye nk'uburiye ati ndakwica ati turaza kukwica ntibibi bikwicire ok turaza kujya ngo n'urwoya nyine kuko yari mu gice twigana nkavuga ntibiriya ntabwo babikura kandi umuntu yaba yarabeshye rero turagenda turataha nimugoroba ariko ubwo hagati aho ngaho hari abandi bana bari babonye imisaje nk'izo abahungu bababwiye ngo bari kubahisha abana bakagenda ndibuka ko hari uwo twiganaga wagiye mu gitondo ndamubwira nti ambwira ati shahe naraye kwa nakuze pe ariko ubwo nyine ubwo hagati aho hazi irimo imvururu ngiye kukubwira ubungubu ubwo rero twatashye nimugoroba tuvuye muri tuve tugeze mu kigo tugiye tubona none hinjiye umuntu ufite umuhoro muri dore twari kwakuri kwa mbere ntabwo byageze mbere ubu ni mbere byari byarabaye muri mirongo cyenda mbere muri mirongo cyenda noneho arinjira yinjiye ubwo rero ngo nyuma batubwiye ngo yinjiye batiteguye kuko ngo bari benshi noneho hinjira umwe atiteguye neza noneho yinjiye akubita umuhoro ku gitanda bitanda icyo ahuye bwa mbere yakubiseho umuhoro akubiseho umuhoro noneho rero ara tugiye kuba tubona intuza amatara y'imodoka aracanye muri dore twari kuko muri dore twari kuri zaga zimeze nta marido ntaki kibaga ari ikintu cy'igihangari gifite amatara amadirishya nyine atarimo itari kubitamo tubona arasohotse ubwo rero noneho rero tugo asa nk'uwikanze tubona aragiye tunasohotse naragiye ubwo rero hagati aho nyine abana bari baje birundira
kuri kote na injamyo yo ku ruhande kugira niyanye kuri yakusana kugiye umuryango je kwa matrice ko ariko bagufunze kandi binyuma banse eh urabona rero ko ko yabantu ba yabantu bahunze bapfa guhurura ntago buzi yugiye baraje batwirundaho ko twari turi ku ruhande batwirundaho kubwira ndabye bwa rwose nari numvaga napfuye byarangiye rero na ama mahirwe nagize umutwe wanjye wahagamye hagati y'ibikapu kwa gifite ibikapu nyine bihagiye buryo twari n'iki byose ubwo namasi byose kuko kavomaga hanze ikigo ntabandi twaga dufite mu kigo twaya kuvoma n'indogo tukaba tukatereka byose birazabagurika be amazi ibikapu abantu byose byose biri bangavanga byose biri bangavanga wasigije imati ubona umuntu yagiye asohotse birabiraragiye aragenda ejo noneho rero umusukurishiyeho deregiteri nibwaje kudukoresha inyigo dukoresha n'amatu aho dutoganya cyane ngo mwikanze iki ngo ibintu ngo mwikango ngo nyenzi ngo asaba ibintu by'inyenzi kwa inyenzi ngo zate ngo zanoteye ngo ngo zirabakaga gatuye ngo mugahinduka ngo nk'ibisusa ngo guswe n'umwuka abagabo mbese akaze kwa yerekana ko twikanze ubusa n'icyabaye nta kintu cyabaye n'iki byose ariko bigaragara ko unje urikije rero byo usazi yari yambiye nahise vuga nti nge gisore bateguye ibyo kuza kwiye kwica ozaba abatutsi n'abanyenduka niko batubwiraga mbese ngo bamwe niko yari imeze yo muri 1993 yo kuza guteza izo mvururu ubu rero nyuma naraje gutekereza yo numvise ibiganiro by'ukuntu nkaba ari aba bamunyandinda ndumvise munyandinda basobanura ukuntu inkote zinjiragamo ndo niyumva sadi yari inkotanyi kose nkurikije imenyetso n'ibyo yakoraga n'iki byose ndumva ari inkotanyi yaraje guteza umutekano muke mu wenda nko mu kigo kugira ngo bigaragare ko ari leta Habyarimana ibikora iyo nkurikije uko namubonaga iki gihe ntabwo natekerezaga ko numvaga ko abantu nyine babi bo kugisenya nyine babi cyane bashaka kutugirira nabi ariko iyo uko umuntu agenda kurawa ko yazadanize zawe mu bwonko amahiswari yawe ukayasubiramo ukagira gute ndo numva ko niba koko inkotanyi zarazaga mu bantu zije guteza umutekano muke koko yariwe ubusade yari inkotanyi ntabwo mbizi ntabwo namushinjije na ku ijana ariko iyo nkurikije ibyo bagenda bivugira amatemoni bagenda batanga nyumba yariyo noneho rero ubwo ibyo birarangiye ariko nabwo nyine ubuzima burakomeza turakomeza tukajya mu ishuri umunsi ukurikiyeho tukakomeza tukiga noneho bigeze aho ndagira nda hari umunsi nabyutse noneho njya mu ishuri ngarutse nibagirwa ikayi muri dorutwari ubwo niho twabibikaga mbese ntabwo mu ishuri ntabwo amashuri yabaga afunze uwo usigamo ugasanga byagiye cyangwa byacitse cyangwa byageze gute cyangwa kuko kidafunze amashuri adafunze noneho rero nkura n'umwana w'umukobwa twiganaga arwaye malariya pe malariya yamukubise noneho ndamureba umwana wagiye kwa muganga wenyine ndavuga ngo reka mufashe noneho njyewe mujyane kwa muganga ibyo kujya kuri dore twari ndabireka ndagira dutega imodoka ya yindi yo muri jaride kenyine ngo mbwire ya bisi yacagaho mujyana kwa muganga tugenda irambura hari ibirambura hari ikigo hari dispenseri bya kawunti dutoye ndagenda rero noneho bamusanga bamurariye ikaze cyane yabaye bamushyize mu bitaro maze tumushyira mu bitaro abamo noneho hagati aho ngaho noneho hari ibintu bya manda byazaga iyo bakoreshaga amafaranga byacaga muri posita bakagushaka iposita ikagushaka ikakubwira ko wowe ufite manda amafaranga yuko bayitaga noneho ukajya kuyafatayo ngiye nsanga abavandimwe banjye banyuriza amafaranga 400 yari menshi cyane icyo gihe rero noneho rero mfite apanga imitwe nyine ni wo mwana ntabwo wabonye amafaranga nk'aya ngaya ngo usubire mu kigo usubire ahantu tujya dupanga ubwo bamusohoye mu bitaro tujya tujya kuntuza hasi mu gasiza aho twategeraga tujya tagisi Kigali ry'i Kigali tuyitahira ibintu byose ubwo turabibura ko twakavuye mu kigo nta kintu twajyanyeyo ariko nyuma yaho wenda watumizaga nk'abantu abandi banyeshuri bakakuzanira nk'akandi kenda uko guhindura ariko nta kintu twamanukanye mbese cyo wavuga ngo ibirwe twa matora byose twatere tuyitanga gusa byose tubyihorera byose ibyo byose mu bitaro ku ishuri mwitahira mwigira i Kigali rwose nabitahiwe byose byose nta kintu navanyeyo narabiretse pe twabiretse byose turitahira gusa wari kubirwara nabyo kubera iki ni ukuvuga ngo ubuzima bwanjye bwo kukibisabo nahise muhagarikira aho ngaho ndigendera
Hawo nta kintu ngiye kugira. Yaba makayi yaba amatora yaba iki byose nise mbitaho nigendera ubwo ubwo byagende ntago mbize nyuma yaho. Ubwo byarangiriye donc koko byarangiye eh wari nyine mu mwaka wa gatatu mu byukuri ubuvuye mu gishuri rya nyine uragiye nyine ntasubira ku ishuri muri make. Na iko sana kula sivi, bune sana jenda, nchuki chigari, tura, kwa wene wachu, tumara imisi, tura njize, tuyo nukanisa, aji wako kujikonguro mgana, na nje nijira, nijira, iwachu kujitura je. Na yusu wanyu murutoki. Iwachu murutoki. Nase, nase, madamu sivi ya mkanyuko, yure vje, kwa kunhu, wajini kinyoro waru mgana, wiga, mashuri isumbuye, kwa muambile kujira mwagata tu, uno no tugiye gusubiza amasi nyuma turebe ibyo bintu byagiye biba nyine izo nkotanyi ziteye uko kuntu hari abantu deja abapfuye deja mu kwa gitangira rwose ku mata minsi ya mbere nkotanyi zitemara gutera yurebye ibi ni byakurikiye nyuma ubona ikintu kitwa kubana hagati y'abahutu n'abatutsi. Niba tuvuze ko niba bigaragaye ko FPL yari yateye kandi bizwi ko yiganjemo abatutsi n'ibintu bizwi none ukajya kubona ukabona abana bibereye mu ishuri barimo biga hari abantu baturutse hanze bakazaka batema babahuye ko ari abatutsi gusa wowe ubibona ute muri kano kanya n'ugiye ko twibuka ko turi mu myaka myinshi jana nyine y'icyunamo gikurikiranye n'ijosi yakoreye abatutsi urabona kuri akuntu abasirikare bateye u Rwanda igabiro ku tariki ya mbere z'ukwa 10 muri 90 hatarashya n'iminsi ne hakagira umuntu wa mbere upfa mu ishuri ryanyu kandi agafara umututsi kandi bamwita ngo ni nyenzi urabona icyo kintu kitwa imibanire y'abahutu n'abatutsi uyu umutwe muri kano kanya uhereye iyo ngingo gusa tutagiye mu yindi by'inyuma iyo ngingo urabona gute ngiye uko mbibona ubu ngubu noneho ngatekereza na cya gihe mbona ko n'ubundi mbere y'uko inkotanyi zitera hari harimo ikintu kiri hagati y'abahutu n'abatutsi kubera ko niba inkotanyi ziteye abahutu bagahita bagira umujinya wo kuvuga bati ni bene wabo bateye reka tujye kubayica byumvikana ko nyine hari harimo ikintu cy'urwango cy'urwango wenda kitagaragaraga cyane wenda ngo kigaragare mu ntuza muri nko mu muhanda cyangwa se mu mabisi cyangwa iki n'iki ukurikije uko nyuma byaje kugenda nyine akabamo jenoside ariko cyari gihari buriya ntabwo ubintu byapfa kwizana gusa cyangwa se wenda nkavuga ni wenda niba ari abatutsi babikoze kugira ngo bateze imvururu bakaza kwica bene wabo rero byashoboka ntibyashoboka kugira ngo wenda berekane ko barakaza abahutu nk'uko tubyumve nk'uko tugira asigaye abyumve muri iki gihe hari abahutu bakoreranaga n'inkotanyi zirimo hagati yabo nibo babyivugiye ntabwo ari nshya noneho abahutu inkotanyi zikagitiva nk'iyo kinyarwanda cyane wenda inkotanyi zitiza abahutu umurindi b'ibisazi bakaza gufata kujya gutema niko yabitekereza kubera ko igihe cyose kuba harabaye inkotanyi zarateye noneho rero abatutsi bagahita bapfa ntabwo wapfa kuvuga ngo wenda ngo abahutu ngo bapfe guhita barakara ako kanya ari byose harimo ikintu kawe cy'umwuka n'ubundi utari mwiza hagati y'amoko ribara uwariraye iyo ni manda yawe gute kitakwita tumaze igihe kinini ribara uwariraye Museveni icyo gihe yazanaga n'umurwanyi we witwaga Kahinda Tafire noneho yagera hakuno iwacu tukamushyira mu zacu mu Rwanda Kigali kugira ngo abone na Habyarimana Museveni akamuha la situation ku ntambara mu Rwanda mubasimurira ntambara yari igeze ahantu hitwa Katonga River ribaru wariranga na maifaza by'abagambo yavukiye ubwande n'iryo zina nibuka n'irya nkore haje utu revolution ko turahunze na none ubwo nibwo iyo ni round 2 mugereza urya itera ikibazo wagiyemo atazi impamvu agiyemo ariko umuntu yagiyemo azi impamvu yagiyemo nta kibazo mutera ribara uwariraye ni ikiganiro cya radio rumuri kuba tutavuga sukiri twirimo